Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Yosuwa igice cya 15, umurongo wa 18 kugera ku wa 20, haravuga ngo: "Nuko wa mukobwa agitaha kwa Otiniyeli, aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Ava ku ndogobe ye. Karebu aramubaza ati: 'Urashaka iki?' Uwo mukobwa aramusubiza ati: 'Ungirire ubuntu, dore wampaye igikingi ikusi, mbese ntiwampa n'amasoko y'amazi?' Nuko amuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo." Iyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Amen. Imana ishimwe. Data wa twese ahabwe icyubahiro. Iri jambo riranejeje. Uyu yari umukobwa wa Karebu. Otiniyeli niwo bari bamushyingiye, ariko uyu mukobwa bamaze kumushyingira bamuhaye n'umugabane we. Maze kumuha umugabane we, ariko nta masoko yari afite. Ahangaha ni ukuvuga ngo kwa Otiniyeli aho yari ageze hari hashya, nk'uko nawe winjiye muri uyu mwaka mushya. Buri wese agira kwa Otiniyeli hiwe. Twebwe twinjiye mu mwaka mushya. Ngo aramuhendahenda ngo asabe se igikingi. Reka iki gitondo ugira icyo usaba Imana, gira icyo ubwiye Imana. Ngo ava ku ndogobe ye, Karebu aramubaza ati: "Urashaka iki?" Ava ku ndogobe ye, ni ukuvuga ngo nibyo yari yishingikirijeho kugira ngo ace bugufi yegere papa we Karebu. Natwe wakemera muri iki gitondo tugaca bugufi, tukegera Data wa twese mwiza, Imana yacu. Mu guca bugufi biracyashoboka. Ca bugufi, twegere Data wa twese, tugire icyo dusabye Imana. Turacyari mu ntangiriro z'umwaka, turacyasenga. Gira icyo usabye Imana kuri uyu munsi iguhaye. Gira icyo usabye Imana muri uku kwezi k'ubuntu. Uku kwezi kwa mbere ni ukwezi k'ubuntu. Gira icyo ubwiye Kirisito, gira icyo ubwiye Yesu wagupfiriye. Ngo Karebu aramubaza ngo: "Urashaka iki?" Imana irimo irakubaza: "Urashaka iki?" Niba Karebu ari umwana w'umuntu, umuntu yarabajije umwana we ngo: "Urashaka iki?" Imana Data wa twese nawe irakubaza ngo: "Urashaka iki muri iki gitondo?" Ngo nuko wa mukobwa aramusubiza ati: "Ungirire ubuntu." Kwezi k'ubuntu, hareruya. Bwira Data wa twese ngo: "Ngirira ubuntu papa, ngirira ubuntu, iyi situation nyimazemo igihe, ngirira ubuntu ahantu hankure, ngirira ubuntu sinzasoza umwaka ameze nk'uko uyu mwaka wundi utashye, ngirira ubuntu." Gira ibyo usobanuye mu buzima bwanjye. Ngirira ubuntu umenye ijambo ryawe, umenye gusoma ijambo ryawe ntasinzira. Ngirira ubuntu umenye gusenga neza. Ngirira ubuntu umenye kuvuga ukuri. Ngirira ubuntu umenye kubabarira. Ngirira ubuntu nicare ku birenge byawe numve icyo unshakaho. Wangirira ubuntu. Aramubwira ngo: "Dore wampaye igikingi." Hari umurongo wa 19, ikusi. Hari ibintu Imana yaduhaye. Imana yaduhaye amagara mazima, Imana yaduhaye umwuka duhumeka ku buntu. Hari ahantu Uwiteka yari yaduhaye ngo: "Dore wampaye igikingi ikusi." Dore Imana yaraturinze umwaka ushize, ni ukuri. Ikusi muri 2025 twahaboneye imbabazi z'Imana. Imana yaduhereye ibikingi twikingaho, Imana yatubereye igikingi dufataho, yatubereye igikingi twegamiraho. Haleluya. Ngo: "Mbese ntiwampa n'amasoko y'amazi?" Ko yaduhaye amagara mazima, ntiwabwira Imana ikakuremera isoko? Iyo business yaba isoko, iyo projet yakubera isoko idakama, wajya ukuraho ikintu buri munsi. Erega nyine muri uwo murimo wabona isoko, ukabasha kuwukora udategwa. Haleluya. Bwira Yesu ngo: "Wandemeye isoko." Ni ukuvuga ngo isoko ihora idudubiza, ntikama. Ngo ni ukamuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Usaba Imana ikintu kizima kizagukurikirana ubuzima bwawe bwose. Haleluya. Ngo yamuhaye amasoko ya ruguru n'ayo hepfo. Umwuka Wera, Imana yakuzuza Umwuka Wera, ikaba isoko idudubiza muri wowe. Hareruya! Amasengesho agahinduka, kwizera kugahinduka, kumenya Imana bigahinduka, kugendana n'Imana no gukorana nayo bigahinduka. Hari isoko Imana yakuremera neza, ikaza igafunga amadeni yose akarangira. Hari isoko Imana yakuremera igahindura amateka, ikakubohora burundu, byari biboshye bikavaho. Hari isoko Imana yakuremera, ni ukuri ubuzima bwawe bukaba amahoro, ngo ni ukamuha amasoko yo haruguru n'ayo hepfo. Hari ibintu bya ruguru mu buzima bwawe ukeneye ko Imana wahabwa. Hari ibintu byo mu majyepfo mu buzima bwawe Imana yarekura. Buri wese agira amajyaruguru ye n'amajyepfo ye, ukagira iburasirazuba hawe n'iburengerazuba. Yo haleluya! Hari ibyawe ubihamagare biri mu majyepfo biritaba. Ubihamagare, ubwire Data wa twese ngo nibize, ibyo mu majyaruguru bize, ibyo mu majyepfo bize, bikuzengurutse biveho, ahubwo uhabwa ibyasezeranijwe. Ni igihe cy'abanyamasezerano kwibukwa, ni igihe cy'abasezeranijwe kubona Imana, ni igihe ijuru rikinguye ngo buri wese yigerereyo. Saba Data wa twese. Niba umwana w'umuntu ntacyo yakima umwana we, yaraduhaye Yesu Kirisito mu buntu, azabura ute kumuduhana n'ibindi byose? Haleluya! Ngiyo niyo gakondo y'umuryango w'Abayuda nk'uko amazu yabo ari. Ni ukuvuga ngo kandi ibyo byabaye gakondo. Hari ikintu Imana yaguha kikaba isoko, kigakemura ikibazo wari ufite. Ni ukuvuga ngo hano yabonye amasoko, hanyuma kandi ikibazo yari afite kirarangira burundu. Haleluya, haleluya! Ndetse biba umugabane w'urubyaro rwabo, ngo umuryango wabo nk'uko amazu yabo ari yahaboneye gutabarwa, babona gakondo. Hari gakondo, hari isoko yadudubiza. Ni ukuri Imana ikaguha gakondo muri icyo gihugu urimo, Imana ikaguha gakondo izaguherekeza n'urubyaro rwawe n'abagukomokaho, ukajya uvuga ngo uyu ni Uwiteka, ngo ni ubuntu yangiriye. Twajya tuvuga ngo ni ubuntu yatugiriye. Reka dusenga Imana. Mana mutware, Data wa twese mwiza, uri Papa, uri Papa, uri Papa, uri Papa, urihagije kandi uri gukorera mu buntu. Ndagushimiye ubuntu bw'igorogota. Yesu, ndabugushimiye, ubuntu tugire tukaba amahoro, tukaba turi guhumeka ku mbabazi zawe. Mu buntu turiho, turabigushimiye Mwami. Ku bw'ubuntu tubayeho, turabigushimiye. Ku bw'ubuntu turi muri uyu mwaka mushya, turabigushimiye. Ku bw'ubuntu urugendo rw'agakiza rurakomeje, urugendo rw'ubuzima rurakomeje. Haleluya! Urugendo rwo kugukorera rurakomeje. Ni ubuntu, ni ubuntu Mwami. Turagusabye ngo twumve Mwami. Remera buri wese isoko akeneye iki gitondo. Remera abantu bawe Mwami, bahe kubw'ubuntu. Baragusabye, umva gusaba kwa buri wese, umva gutega ibiganza kwa buri wese, umva buri wese icyo akubwira, icyo akwingingira imbere yawe Mwami, umva buri wese icyo ashaka Mwami. Rema, rema haruguru no hepfo, hirya no hino, imbere n'inyuma. Haleluya! Mu buzima bwacu, mu bihugu turimo Mwami, rema Mwami. Hari icyo waduha kikaba gakondo, bantu bakibagirwa umubabaro nk'uko wagiriye neza uyu mukobwa, nk'uko Otiniyeli yagiriye neza umukobwa we, nk'uko umugore wa Otiniyeli yagiriye neza, yaboneye umugisha kuri se Karebu. Haleluya! Karebu akamuha ibyo yari amusabye byose. Usubiza abantu bawe uko bagusaba Mwami, subiza abana bawe uko tugusabye, natwe uduha amasoko. Hari amasoko waduha ubuzima bwacu bugahinduka. Buri soko dukeneye ni wowe uyibona. Bafite inyota y'iby'agakiza, ubaremera isoko. Bafite inyota mu buzima, bafite icyo banyote bashaka, buri wese uhaze kwifuza kwe. Turakiriye ubutabazi bwawe, twakiriye kugirirwa neza nawe Mwami, twakiriye gutsindishirizwa nawe, twakiriye kugirirwa neza nawe. Izina ryawe nirihimbazwe. Haleluya, haleluya! Waha abantu amagara mazima, akababera isoko yo kurama. Waha abantu ubushobozi, ukababera isoko yo kubona ibyo bari bakeneye. Waha abantu agakiza, ikaba isoko y'amahoro mu miryango. Wahindura imitima, bikaba isoko yo gukiranuka, abantu bakabona ubugingo buhoraho. Kora buri wese wumva ukagusaba, utega amatwi wumve buri wese, uhaze kwifuza ku muntu wese wateranye nanjye mu gitondo, umuntu wese uri busenge, uhaze kwifuza kwe. Urakoze Mwami. Uyu munsi ngushyize mu biganza byawe, mufatanije n'ubu buntu bwo guhabwa ubuntu, ngo amugirire ubuntu. Ngamuha. Yari yaramugiriye ubuntu, ariko yarongeye amugirira ubundi. Hareruya! Wongere utugirire ubuntu muri uyu mwaka. Imiryango yacu igirirwa ubuntu, bana bacu uyu munsi bagirirwa ubuntu, ingo zacu zigirirwa ubuntu nawe, ubuzima bwacu bugirirwa ubuntu, amazina yacu agirirwa ubuntu ahantu ari mu bantu, mu maserivisi atandukanye, muri ibi bihugu, Mwami, muri iki kirere, tugirirwe ubuntu, Yesu. Haleluya! Muri uyu murimo ungirira ubuntu, muri iki gitondo twumva ubuntu bwawe, udutwikire, Mwami. Mufatanyije n'isaha yose ya buri munsi y'uyu munsi, muri uku kwezi, mu mibereho yacu. Asante Yesu, urakoze Papa. Amen, amen, amen.